habe no gutukana bimwe bikabije kabisa. Mm, bitutsi ntabwo kubimenya ari uko ubikoresha. Okay. Wari wanywa urumogi? Ntabwo njye mwa drugs muri music yanjye. Muri life yanjye. No kuvuga yaba urumogi, yaba mugo, yaba kokayine, yaba heroine, kore, nta na kimwe urakoresha? Ngewe ntabwo njyanywa ikintu bita drugs. Ariko warazinywaga mbere kuzireka? Ntabwo navuga ngo ukuzimu. Urumva iyo muri kubyiruka ko mugenda mu kigare ukaba ukumva ko ibintu bimeze, ariko ntabwo nifuje ko nyine byakomeza. Icyo wagerageje ni iki? Yari weed kabisa yawa. Byari bimeze bite ukuntu uyivuga ko wazaragira experience idasanzwe? Ni ikintu ikibi cya drugs zirakwamisha cyane, kandi njye ntabwo nkunda nyine kurugora ndi mu gifuri, ntabwo mbikunda. Ibibazo byose ndimo ndakubaza, ndimo ndashaka kumenya ahantu uyu mujinya wo kuri street ahantu uturuka, kuko ndimo ndakubaza ibibazo ko numva wakuze aho kuri soft byoroshye, ko numva warakwiye kuba wiririmbira R&B cyangwa amasoke. Oya, no kuvuga ngo nakubazaga ndimo gucurikira kugira ngo menye ugaragara nk'intare, washyizeho imigara nk'intare. Iyo uvuga umurabona uri seriye, indirimbo zawe ijwi uburyo risohokamo, uburyo wandika imirongo, uburyo wibasira abakwibasiye, uburyo ukora. Nari ndimo ndashakisha ahantu ibintu nka bya Sinabyaye, ahantu ibintu nka Umwanda, ahantu ibintu nka Game, ahantu ayo matitire ni amatitire ufite amatitire y'indirimbo akaze ziyo trap, ku buryo uvuga uti uyu muraperi ashobora kuba yarayandikiraga nk'ingi nka Sinabyaye. Umuntu ahita avuga ubwo byumvikane neza n'indirimbo wamaze gusiba, nta muntu wemerewe kuyikina cyangwa kuyaplodinga ahantu na hamwe, kuko wamaze we kubyisabira ko idasubira muri public. Ariko ntabwo bikora ko twari twayumvishe bamwe muri twe. So iyo umuntu rero yumva ibyo bintu byose akavuga zero trap, akabona mu ma video clip uburyo nta mikino uba ufite, ahita avuga uti uyu muraperi yakuriye kuri street. Uyu muraperi ahubwo ushobora kuba yarabayeho n'umwana wo ku muhanda. Uyu muraperi none aho byapfiriye ku mirari, wahise umwami w'imihanda, wita umwami wa street. Ndagira ngo mu bwami ume uyu mujinya, ume iyi migara y'intare ufite, ume ibi byose byaje kuza gute, byaje guhinduka gute winjire muri hardcore? Muri hip hop nibaza ko bayita hip hop hardcore. Navuga ko yari lifestyle nyine, uri kumva. Iyo wenda ntabwo nje naje ngo mpite nkora imiziki, uri kumva. Iyo wirirwa muri no cycle yo kuri street nyine uhiga, uri kumva. Reka tubishyire mu mateka kugira ngo story neza. Just give me a story, ma details. Ubuzima wakuriyemo, uko bizamuke, uko winjiye muri hip hop, uko byaje kurangira winjiye muri hardcore. Ntajya mbwira abantu ntabwo kugira ubu muraperi ari ibintu uvukana. Akenshi aba ari life wagezemo nyine, ukabona ibintu byinshi, uri kumva. Ukabona nyine, navuga urabona iyo undi ukunda guhiga nyine, wenda navuga nk'ibiceri street man, nyine ubuzi warahuye n'abantu benshi, kandi no buriya iyo uhigira ibiceri kuno ku muhanda uhura n'abantu benshi. Navuga wajye nyine ubona udutendo twinshi street, sinzi ukuntu nabigusobanurira ku rwego nyine na even na life yawe ukigenda, ubundi uko utangira kwihigira nyine, navuga nko kwipapa no kwimama nyine, wenda wagiye nko muri ghetto nyine utangira nyine ugira ibitekerezo birakomera, nabwo ugitekereza nk'umuntu iwabo, uri kumva. Wansubiza bino bibazo umbwira by your experience, utabimbwira muri rusange nk'umuntu urimo uragira abantu inama. Umbwira uti nakutangiye mu mwaka wa 2000 gutya, nanjye muri ghetto, nabaye mu buzima bumeze gutya na gutya. Nimba nibaza ko ari byo byadufasha kugira muri details. Ntabwo boro nabijyamo nanone, byaba sinzi ukuntu byaba bimeze. Nanone winjiye muri ghetto mu uyu mwaka, wavuye mu rugo ujya kwiwa muri ghetto ari mu uyu mwaka? Nyine nyisoza secondaire kabisa. Wahise uvuga ati ntabwo ndi busubire kuba mu rugo? Oya, ntabwo yari ntabwo yari yo option. Ntabwo nukuvuga ngo byari navuga byari nko kujya guhiga nyine 2018.
wahise uza kuba i Nyamirambo mu Gitega? oya nabanje kuba Kicukiro. Oya ubundi reka nkwereke Mm. ntuza NY agace kose najya kubamo nyine Mm. nyine tuvuge nk'ubu bive n'ubu ndi muri NY ni ukuvuga ngo Nyamirambo muri NY babyumve ya neza, ni abantu bakunda kubyapegera bashaka kuvuga Nyamirambo. icyo gihe nabaga Kicukiro ariko nkabona haso yanjye nyine kugira nze kuyikorera i Nyamirambo biri kumva buri gihe ugenda ugaruka noneho ari n'amatabati nyine nabaga ni ukuvuga ari ibisa buri gihe wabaga Kicukiro ukajya i Nyamirambo kuri tapi nyine iki n'amaguru buri gihe, ni ukuvuga wahoraga mu ngendo hagati ya Kicukiro na Nyamirambo kandi n'amaguru. ibintu bita tabati ubundi umuntu nzi ashobora kuba nzi ngenda n'amaguru igihe kinini kabisa Wow. kinini. Urumva uzi kuva Kicukiro ku isonga cyara mu Njamena ukagenda waba uri muto waba uri mukuru, wari warwana n'umuntu byo kurwana ingumi, imigeri? njye nakinaga karate mani Oh, kuko ni ariko nacyo nize karate ni siporo, ntabwo ari ukurwana. Karate ni siporo nyine uri kumva ariko nabyo bijyana n'ibintu by'imirwano nyine nibyo ndi kukubwira nyine. Urumva abantu banziga segonderi no mukino nyine nakinaga nyine inshuro nyinshi. sentire ye nagarukiye ku bururu. aryo ubururu hakurikiraho maro, sibyo? agatajyaho dani ariyo na black belts. wari wagiye nabyo byiswe n'ibintu nyine bya entertainment nesa njyamo byo ku kigo nyine kubaho umutari. noneho wa mwanya nabonaga kujya muri classe nyine ngenda mbivamo kuko nabonaga nyine ninjye wari ushinzwe rozire ngenda mbivamo nyine njya mu bintu byo gutegura ibitorori boro nk'uko. ariko ntabwo urarwana n'umuntu nyine byo kurwana muterana ingumi? maze kuba public figure ntago mbikunda nyine ko ntabwo utaraba public figure ukiri mu bwana kuzamuka mu gukura. ibintu byo gukirana imigeri twarayikinaga ariko ntago nyine ariko ni bino by'abahungu nyine imigeri nimugoroba muri quartier kugurukana azwe nyine by'ubucuti. oya nijye mwakinaga umuntu akakuvuna mugata mwatakana ariko ntago byari ibintu